Muraho, mbahaye ikaze nanone mu kiganiro makuru ki ku kabari, dukubise twose n'inkuru ya mbere ngo abahanga mu byo kwanariza bakaba bafite ubunararibonye mu byo guhuza aka na kariya bakanariza, ngo bakoresheje ubuhanga bafite mu byo kwanariza by'ubwenge buke, ngo bavumbuye impamvu uwitwa Rocky yarasaguye imbogo. Reka tuzirebe tunazumve. Okay, Rocky, dukundane my bro, dukundane, ngwino nguhe ibyo wansabye, umenye ngo ndaguhaye. Rocky akimara kumva aya magambo yagiye gukora ikiganiro kuri YouTube yumvira ibyamubayeho. Benshi bamuhaye amajwi ari Abongereza, ari Abanyekongo bafite ubwongereza bwa Kongo, nako bafite ubwenegihugu bwa Kongo, ni Abongereza, ni Abanyekongo bafite ubwenegihugu bwa Kongo. Sikengariwe. Yakoze ubwenge buke si ikintu pe. Reka rero twigarukire wenda kuri iyi story ngo y'Abanyekongo bafite ubwenegihugu bwa nako ngo y'Abongereza bafite ubwenegihugu bwa MV. Ese none nanjye mbaye iki ko nangiye kubyitiranya? Okay. Reka tugaruke nako ku kantu gatoya. Okay, wenda akantu ko kumuha mwakumvishe. Umva kano kantu. Okay, Rocky, dukundane my bro, dukundane, ngwino nguhe ibyo wansabye, umenye ngo ndaguhaye. Nawe se ufite umuntu uguha? Cyangwa ikintu cyonyine uhabwa ni indobo iyo ugerageje gutereta? Jesus. What is this? Ihangane.